ese kuki wirengagiza ibintu byose ubonye? Reka nkubaze ngo muri aba bantu ureba, muri iyi mibiri ureba y'aba bantu, ngira ngo nk'uko ubibona ni imibiri y'abantu, uwo ari umukobwa cyangwa uwo ari umuhungu, ninde muri bo? Subiza muri komanteri. Ese uwo ari inzobe cyangwa uwo ari igikara muri aba bantu, ninde muri bo? Subiza icyo kibazo. Reka nkubaze ngo nanone muri aba bantu ureba, muri iyi mibiri ureba uko igera kuri 5, uwo ari umukire cyangwa uwo ari umukene, ninde muri bo? Nabwo nsubiza muri komanteri. Ikindi nsubiza ngo ninde wari umuzungu muri iyo mibiri, ninde wari umwirabura, ninde wari igikara, ninde wari inzobe muri abo ngabo. Ndagira ngo mbwire yuko twese dusabwa gucisha make. Ikindi dusabwa kubaha Imana. Aha turi ni ku isi, tuzahava. Aba turi abagenzi, tuzahava twikomereze n'abandi baze. Kandi ndagira ngo mbwire yuko twese turi bamwe mu buryo buhishwe rwose, mu buryo tutazi. Niba ukunda Imana kandi ukaba uyizi, reka nkubwire ngo shima Imana wowe ku rwego uriho, kandi unyurwe ku rwego uriho, kuko ntago ari kera cyangwa se ntago bizatinda kugira ngo nawe ube umeze uku nguku ubona nyine. Ikindi kandi following mbiri n'ubundi tuzataha, following mbiri tujye tubana no mu biganiro by'ubutaha. Reka tubonane ubutaha, ariko dusabwa gucishwa bugufi rwose.